Rayon Sports nibwo bwa mbere nabona itungo ryibaga rikijyana muri boucherie ndetse rikigura, rikajya kwikaranga ndetse rikanirya. Ikipe yitwa Rayon Sports igaragaje urwego ruciriritse ndetse urwego ruri hasi imbere y'abakunzi ndetse n'imbere y'abaje kuyishungira cyangwa se baje kuyireba. Rayon Sports ni ikipe igaragaje ko nta kintu ishoboye ndetse urwego rwayo ruri hasi cyane ugendeye ku bakinnyi ndetse n'abatoza bayo. Rayon Sports ni ikipe igaragaje umukino w'amafuti cyane hamwe na Gorilla, aho Rayon Sports ubwayo yicuruje, irigurisha, iritanga, yitsindisha ibitego buri wese abasha kubonesha amaso ye hahandi ndetse utagombera VAR cyangwa se ibindi. Rayon Sports ibaye nk'imineke icuruzwa mu kabari, ibaye nk'isosi y'intama, Rayon Sports ibaye nk'ikigage kiri mu gitebo, Rayon Sports ibaye nk'umuryango w'abibumbye, Rayon Sports utabonera inyito aka kanya, abakunzi bayo bose batashye bifashe ku myanya ndangakumirwa. Umukino wahuzaga Gorilla na Rayon Sports ubaye akamaramaza, aho ikipe yitwa Gorilla ifashe Rayon Sports ishyira mu mufuka, irarambika, iracucuma. Haji Mudaheranwa yikomanga ku gatuza aravuga ati ndabahaye n'undi munsi ntimuzansubire. Rwatubyaye Abdul, imperekeza nziza ku bataka ba Gorilla, aho Rwatubyaye Abdul yashoreraga neza rwose abataka ba Gorilla bakagenda ibitego bakabishyiramo. Abakunzi ba Rayon Sports aho bicaye bakibaza bati iyi ni ya Rayon Sports tuzi yatsinze Polisi ibitego 3-2 ku mukino ubanza ndetse no kwishyura. Iyi ni ya Rayon Sports igeze muri 1/2 kirangiza mu gikombe cy'amahoro. Rayon Sports ni gati ki? Rayon Sports ni bwoko ki? Iyi Rayon Sports ivumbutse ko tutari tuyizi. Mpamya neza ko nta mukunzi wa Rayon Sports cyangwa se umureye muri rusange uzitwaza ngo igikombe cyagiye giti, kuko igikombe cyatanzwe na ba nyiracyo, cyatanzwe n'abagomba kugihatanira, ba bandi bagombaga gutsinda. Kugera kuri ino saha ntabwo turumva ikibazo kiri mu ikipe ya Rayon Sports, kuko Rayon Sports ni ikipe urebye ku bakinnyi bayo umwe ku wundi ni abakinnyi b'abahanga bazi umupira. Ese ukibaza ati ni hari ingingo udashoboye, kuko nawe baramunoganoga. Murabizi ko yagiye agirana ibibazo n'abakinnyi batandukanye, harimo uwitwa uriya Munyakameroni Kamara, barashwana bimwe bikomeye cyane, aho Kamara yashyizwe ku gatebe ubuziraherezo. Bamwe baravuga bati wenda hari ubwo amwicaze afite icyo azashobora. Umukino watangiye ubona Rayon Sports ari iri mu mukino, ariko Gorilla nayo inyuzamo igasatira. Rayon Sports ku ikubitiro yaje gukubitamo igitego, hanyuma Rayon Sports iza kubona hari ko yibeshye gutsinda icyo gitego dukurikije uko tubibona, irangije iraparika, itangira ishyiramo abagenzi, iravuga ati bagenzi nimuze mujyemo ubundi twitangire agasosi, abahanga b'ubugari baze bakoze barye. Niko byagenze rero, aho Gorilla yaje rwose nawe gutsinda umukino utayigoye cyane, kuko Rayon Sports yatambikizaga ubundi ikipe yitwa Gorilla igacumitamo ibitego byiza cyane bisobanutse, aho yayihushije uburyo bwinshi, ndetse hari na penaliti imwe Gorilla yabonye, hanyuma umusifuzi aza kugaragaza neza ko ari kufra, ariko abari mu ruhande rwegereye aho iryo kosa ryabereye bemeza ko uriya mukinnyi yari ari muri surface de réparation, ahamya neza ko igitego cyari cyo. Abakunzi ba Rayon Sports ku munota rwose wa hafi cyane bahise batangira gusohoka bavuga bati twebwe urwo tubonye ni nk'urw'imbwa yaboneye ku iriba. Rayon Sports byageze ku munota rwose wa hakiri kare rwose w'igice cya kabiri, ikipe ya Gorilla ifite ibitego 3-1, cyane ko Rayon Sports yabanje gutsinda igitego, Gorilla iva inyuma iraza iracyishyura ikubitamo ndetse n'ikindi cya kabiri, iraza ikubitamo n'icya gatatu. Abantu mu gihe bategereje icya kane bamwe bahise batangira kwitahira, bahise bazinga utwangushye batajyanye, bahise batangira gukurura nta muheha, bahise batangira kwifata ku myanya ndangakumirwa, bahise batangira gusoma amazi badafite, aho buri wese yarebanaga undi akibaza batese ibi bintu bitubayeho ni ibiki, cyangwa se ibi bintu biraza kurangira gute. Rayon Sports bye bye ku gikombe cya shampiyona. Rwose tutagiye kubeshyana, byagaragaraga ko no kuba wishyiraga mu bagikotanira utari ubikwiye, kuko inshuro nyinshi mpamya neza ko Rayon Sport yagaragaje urwego ruciriritse. Ariko mpamya neza ko Rayon Sport, bayobozi ba Rayon Sport, mugerageze mushake ikintu kibura muri Rayon Sport mukosore, kuko iyo Rayon Sport ikomeye, ikina neza, ikina umupira w'amaguru, nibwo abakunzi bayo baza bakayegera, pana gutaha kuriya. Rayon Sport iragayitse pe. Félicitations ku ikipe ya Kiyovu Sport iri kwitwara neza muri iyi mpera ya shampiyona. Félicitations ku ikipe ya APRFC iri kwitwara neza muri iyi mpera ya shampiyona. Ahubwo tuvuge tuti: ese nyuma y'ibi ngibi Rayon Sport iraza gukurikizaho iki? Igikombe cy'amahoro nacyo kiraje ejo bundi, ni Mukura Victory Sport izakira Rayon Sport. Ese Rayon Sport izarusyaho? Tubibutse neza ko iyo Gorilla itsinze Rayon Sport ibitego bingana kuriya, ejo bundi yatsinzwe na Rutsiro ibitego 5-0. Ese zaba ari kata ziri mu mupira w'amaguru wacu tutari kubonesha amaso yacu? Ese byaba biri guturuka kuki kugira ngo ibi bintu bigende gutya? Rayon Sport turayibwira tuti: bye bye. Rero urwego rwawe urarugaragaje, ugaragaje urwego rwawe wari uriho. Hari ingingo, nyakubahwa, hari ingingo, nushake uzinge uturago wigendere, kuko mpamya neza ko abariyo ntabwo bazakubabarira ibintu ubakoreye, kubera ko igice cya mbere, mbere y'uko kirangira, byagaragaraga ko Rayon Sport yagiye hasi cyane mu mikinire, aho wasangaga Onana acenga ariko umupira akabura awuhereza, bose bibereye inyuma, hanyuma abahungu ba Gorilla bagafata wa mupira bagahita bawugurukana berekeza aho izamu riri, cyane ko bo bahitaga bagaragaza ko rwose icyo gukora barakizi. Ese hari ikindi kibyihishe inyuma kuri iyi nsinzwe ya Rayon Sport? Ese bamwe baribaza bati: ese Rayon Sport yagurishijwe nande? Yaba yaguzwe nande? Ese yaba yaguzwe kugira ngo bitange iki? Byose nibyo abakunzi ba Rayon Sport bari muri stade bibazaga. Reka tuze kumenya ngo biraza kugenda gute. Ikigaragara, Rayon Sport itahanye ikimwaro, igisebo gikomeye cyane imbere y'abakunzi bayo. Ntabwo ari ibintu biri buze koroha, kubera ko umureyo aho ari hose ntabwo yishimye, ntabwo anezerewe, aravuga ati: Rayon Sport iransebeje, kandi koko niko bigenze. Reka mbabwire, ni ngewe nkorera subscribe, share ndetse na comment, nzajya mbabwira uko bimeze kugera kuri ino saha. Rero igikombe kiri hagati y'amakipe abiri, Kiyovu Sport na APR FC, ariko ntazi neza ko Kiyovu nayo izarusyaho, kuko burya APR nayo iyo yashyiditse imeze nk'imbogo iba yubikiriye ahantu. Sintekereza ko Kiyovu Sport birasaba gutsinda imikino yayo isiga, cyangwa se gutsinda umwe gusa hanyuma ikanganya undi umwe, kuko niyo mibare ishoboka, kuko APR FC urakora ikosa rimwe iragutaruka igende yiruka cyane. Félicitations rero ku babonye amanota yayo bayakoreye, kandi twifurize abagiye gukina mu ntara, tubabwira tuti: mugere i Kigali amahoro, mutahe amahoro, mugere i Kigali rwose muze mubyine mwishimire intsinzi yanyu. Ikindi kandi murajya muca ku bareyo bari mu kimwaro, ikimwaro bagenewe n'ikipe yabo, mbese ni impamba nziza cyane bagenewe n'ikipe yabo, bababwira bati: iyi mpamba ibaherekeze.